Efetiva rifani, rifani mungurishe mungu. Rifani ni shatu magana chenda mnongitano. Eee. Seri kumge ni vijango mga. Eee. Kugira ga. Eee. Kwa mushaka ni mache mache changwa no kugura cash. Ni mache mache. Che. Angodi milioni nini chiti chacha. Eee. Ni hadi bodi kusa mufite. Oya ni nuza turaguwa bashani. Bashani. Yarambajije moto za make make mufite ubwoko bwazo ariko n'ubundi we byose amaze kubyuzuza ipatante ifata buguzi byose niki papuro kimye ifatire sibyo bari kubibafashamo ubwo nanjye ngiye kuhagera none se Ezari fani zaraj, ezari fani wa za wameje kumenya makuru. Nekanze ni majera ndahita mubwiye. Eh nu ajera umbwiye guhagurukira rimwe nu ari fani kugira ngo turebe ko twazana. Sawa. Kuko wa mugabo yambwiye. Yes, nkuko bisanzwe rero ayo majwi nyashyira inyuma ya video ntago ayo majwi njanya. Umetenya komeza mugira ngo manda nsobanure ku bintu neza uko byakabaye byose. Ndagira ngo uromba bwire ushora kuba na mwanya ufite witereye mu rugo cyangwa se nda hari akandi kazi ufite ukavuga ati nta gubero nawe fatanya ari bibiri. Ariko numvishe uko hari ari gutanga kazi. Ntago nabifatanya ari bibiri nshobora kujya yo hari anakoraga bakanyirukana. Ushobora gufata nimero yanjye ukampamagara. Nyuma yo kumpamagara nkajya yo ndetse nkanabwira abantu ba Magirirane TV bose yuko hari ahantu hari gutangirwa akazi. Kwakuhuyenda ushaka no kujya no kuntuma nko ku muryango wawe uri muri Amerika se uri hehe se uri hirye no hino ahubwo atari kugenda ngireye ku muryango uwumere buno butumwa cyangwa se ufata amafoto y'ibi nibi nka kugiraho rwose nta kibazo ni ibintu biba byoroshye cyane ushobora kuba ni impamvu nyinshi cyane zishobora gutuma untuma ahantu hari hirye no hino nkagenda nkagufatira umukuru ushobora kuntuma ahantu hirya no hino nko gufatira umukuru kandi ibintu biba byoroshye cyane impamvu yose waba udafite umwanya wo kujya ahantu ngenda kugiraho nta kibazo rwose ni ibintu byoroshye cyane nkuko mubimenyereye rero ni ukuvuga ngo ubu ikirere ni ukubabwira ku giciro cya rifani n'amamoto nyine ya make make nkuko mubizi nyaceshamo nkabivuga nkavuga ibintu byinshi cyane ku murimo akazi nyine murabizi yuko nakazi nkavuga kuri siranguzanya z'amafaranga nkavuga ku bintu byinshi cyane biba bigiye bitandukanye gusa amafaranga reka mbabwize ukuri ari amafaranga azatangwa nyuma y'amezi abiri cyangwa se akaba azatangira no kwa mbere na moto n'amamodoka ndetse n'amazu n'ibibanza ibyo byose ni ibintu bizatangira gukorwa nyuma y'amezi abiri rero abantu batekerezaga yuko yena ngo ni views ngo YouTube biramemba ndagira ngo mbabwire yuko ntabwo YouTube bimemba ndaje mbereke ntunza ndaje mbereke yuko YouTube itamemba kugira ngo muta ababivugaga nyine mumenye yuko mwibeshaga ntabwo YouTube iratangira kumemba kubera impamvu runaka ngiye kubabwira kubanje rero mwari mutazi monetize kankumbanyurizemo amaso no kuvuga ngo rero iyo ubaye monetize hari muri kubona hejuru ya hari ahanditse ibihumbi bine ucitayemo hiyongera akaboroka kariste k'amafaranga ni ukuvuga ngo rero urabona hariya yuko nyine bari kukwereka yuko YouTube itari mone tize niyo mpamvu nagiye mbibereka mu magambo makeya cyane murabona ko hano hari abari kubereka yuko nyine ntago ndi monetize nzongera kuba monetize mu kwezi kwa 11 ku itariki 11 nibwo bashaka kuzonzo nshobora kuzongera kubisaba ubundi ntago ndi monetize kadutangira mu ndebera iyi iyi video no tayirangiza ntago urasobanukirwa bira bisobanuro byo kuri rifa nyamuro no kugira ngo ubu no bwa mbere mu ngaragaye muri live no komaje gukira ikindi nyamuro rero nuko ngira ngo mbabwire niba ufite moto gurisha imodoka igare n'ikibanza inzu n'ibindi byose hari uburyo rero tugushakira umukiriya kandi tukaba dukorera mu Rwanda hose nimba ufite moto iri ku nimba ukeneye moto ya make make angaha tugiye kuganira kuri ya moto y'ubuntu ubuntu mvuga nifata buguzi nyine ufata nafata buguzi utanze angaha tugiye kubiganiraho rero bismillah tugiye kubiganiraho birambuye ndetse tugiye no kuganira mu gufata arifani uburyo
iriya moto ushobora kuyibona kandi ukayibona kuri makeya kandi mu buryo bitakugoye. Ahangaha rero njye mba navuganye nabo gusa muri makeya twabonye yuko Rifani igurwa ni zino nziza zigezweho igurwa miliyoni. Izi nziza zigezweho ntabwo ari nka za zindi musanzwe muzi, ikaba ihagaze miliyoni 3. Twa rero tugiye kuza tubaganiriza kuri zino moto z'ubuntu, tubaganiriza kuri zino moto n'izinze mu magambo moto y'ibihumbi 4,390. Ubu ukeneye fotokopi z'irangamuntu, ubu ukeneye fotokopi yawe z'irangamuntu ebyiri z'abantu babiri batandukanye, ukaba ukeneye n'ibyo bihumbi nyine 4,390, ubundi moto ukayitwara. Iyo moto ukayitwara uhamagara nimero yacu yayo n'ikiraho video irangiye. Y'ibihumbi 100 rero ibintu ubukeneye kuba ufite igipapuro cy'umuco n'imyifatire, dore kanyishyireho njye. Niyo mpamvu navuze ngo ngiye kuzajya nkora ndi live igipapuro cy'umuco n'imyifatire aricyo muri kubona, igipapuro cy'uko uri ingaragu cyangwa se cy'uko ufite umugore n'umwana, umugore nyine utari ingaragu. Ikindi ukaba ukeneye perime iri hejuru y'amezi 6, nibyo ngibyo biba bikenewe. Ukaba ukeneye n'abamotari babiri bafite moto zibanditseho, cyangwa se umucuruzi ibyo yagacuruza byose ariko ufite ipatante. Ufite ipatante nyine niwe mucuruzi uba ukeneye kugira ngo iyo moto uyibone. Ariko nabyo ni ibintu byoroshye nyine, wabura umucuruzi se. Iyo ufite umucuruzi niwe uzana wenyine. Rero moto y'ubuntu nayo ni ibyo ngibyo isaba y'ubuntu, ukaza ukayitwara. Aha, ni ukuvuga rero moto zihari ni Seven Sec na Sasengan na Boxe na nyine niyo na Mbajaje na Discover. Na Discover nizo moto zihari. Ikindi kintu rongera ngo mbabwire ngo ku bantu b'abakozi bakeneye akazi, dufite kampani zigiye zitandukanye, cyangwa se mwe mukeneye gufata moto mukajya mukaba mwazi ducururiza hirya no hino aho ngaho mu ntara nk'Icyangugu, mu majyepfo, mu majyaruguru, iyo za Gisenyi, hirya za Rubavu cyangwa za Rutsiro. Ni ukuvuga ngo rero ubu mu karere ka Gicumbi hafi na gare, tukaba twamaze kwagira ishami ryacu. Nimba uri umukozi ukeneye akazi kagiye gatandukanye, ntabwo bikiri ngombwa ngo uze kwiyandikishiriza i Kigali, ahubwo naho ngaho wahiyandikishiriza bigashoboka, ko aho ngaho tuhafite ishami hafi na gare. Ni ukuduhamagara tugahita tukohereza hafi na gare, si ngombwa ngo uze i Kigali, wakwiyandikishiriza aho ngaho ukaza uhita ujya mu kazi. N'abandi bantu rero mukora aka kazi ko guhuza umukozi n'umukoresha aho muri hose hirya no hino mu karere ka Nyagatare, Cyangugu, ahantu uzi ukorera hose, cyangwa se nimba nta kazi ufite ushobora gukorana natwe aho uri. Umuntu uri aho ngaho ukeneye umukozi akakugeraho ukamwandika, wamara kumwandika tukamushyira ku rutonde agahita abona akazi. Tuba tugiye rero dufite akazi kagiye gatandukanye, munyihanganire. Murabona yuko nyine ururimi ruri bise bimaze iminsi ndwaye, bimaze iminsi ndi kuri kwariteme, ariko nta kibazo nakize. Murabona yuko meze neza, gusa nyine murabona ko nkabagiye murombwire n'abandi baba bakeneye imodoka zo kugura, nanjye mubwire n'abantu baba bakeneye imodoka zo kugura. Amamodoka bahari, ibibanza, ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye. Rero dukeneye mwebwe bakomisiyoneri muri hirya no hino, murumva yuko umuntu ukeneye imodoka Gicumbi, umuntu ukeneye inzu Gicumbi, umuntu ukeneye icyo waba ukeneye cyose i Gicumbi, tukoherezayo bakagusobanura kuri ofisi dukorana nayo iri mu karere ka Gicumbi, aho ngaho hafi na gare. Ngira ngo rero mbabwire ngo namwe aho ngaho muri hirya no hino mudafite akazi, mushobora gukorana natwe igihe abo bakozi bari aho ngaho bakeneye akazi bo bakaduhamagara. Bakeneye amateleviziyo ya make make, bakeneye ibintu byinshi bya make make, bakagusanga aho ngaho ukababwira ibintu dufite muri make make, frigo, ibiki n'ibiki, bakaza kuduhamagara
tukabyohereza bigusanga aho ngaho uhita ugishyikiriza uwo muntu wakigusabye nimba akeneye televiziyo ya make make akaba ari aho ngaho dushobora kuyohereza wowe ikakugeraho ukayishyikiriza kuri wa wundi uyigenewe niyo mpamvu rero ni byiza kugira ngo ubura aho ngaho dukorana wunguka nanjye twunguka ejo niwo muntu ukeneye serivisi akaba ari umwe mu banyamahirwe ubwo rero niba ushaka ko dukorana aho uri hose ikintu gisabwa uraza kuduhamagara uraduhamagara gusa hano ntabwo ni muri ofisi by the way ntabwo ni muri ofisi ahangaha nakoreye mu rugo kuko maze iminsi ndwaye kandi akaba ari njyewe ushinzwe bimwe na bimwe muri kampani yacu niyo mpamvu nahisemo yuko twagirana imikoranire yo hirya no hino cyane cyane ko twanatangiye gukorana niyo mpamvu ndi mu karere ka Gicumbi ejo tuzaba dufite umuntu uri cyangwa ejo bundi dufite umuntu uri Nyagatare ejo bundi dufite umuntu uri Gakenke mu Burera n'ahandi hose dukorane neza cyane ndetse abashaka serivisi bazibone mu buryo bworoshye natwe dutanga serivisi bitadukomerera rero wi niyo neza arasa ku ntego arasa ku ntego ndabizi babikurikirana amakamyo iyo sisiteme iraza nyuma y'amezi abiri neza tuzahita tubipostinga ku rubuga ubibone nimba urakoze subscribe kuri Magirirane uzaba uwa mbere mu bantu babibona murakoze cyane yes ni byiza yuko rero igihe uduhamagaye ni byiza ko ushobora urasa ku ntego nimba utubwiye ukatubwira ahantu uherereye ubundi ukarasa ku ntego ibindi biza mu myirondoro yawe igiye itandukanye nyine nibyo by'amazina biza muri iyo ugiye kutubwira kuko tuba dufite abantu benshi cyane turi kuvugana nabo ubwo bivuze ngo byaba byiza mugiye muduhamagara murasa ku ntego kugira ngo dukorane neza cyane mutazajya ngo turemera kandi twebwe ntabwo mudahari ntabwo twaba duhari niyo mpamvu rero tuba dushaka yuko dukorana kandi tugakorana neza murakoze cyane rero ndabashimiye niba mwifuza ko nazajya nkora ikiganiro kiri live nazajya nkora gutya kiri video nazajya nkora gutya kandi niba mushaka ko twazajya dukoresha amafoto kwa kure nabwo njye nta kibazo byose biranyoroheye kubikora imana ibarinde aho muri muhaye muronke kandi muze mugerageza gusenga murasengeye kuri kwa muganga murasengeye kuri babandi bari ku muhanda murasengeye kuba hacye ntibaronke murasengeye b'abantu batari mu kazi mubasabire kuba akazi kaboneka imana ibarinde reka mbasigiremo rero ibya moto ya make make Rifani ngo ni miliyoni enye n'igiti cyacya ni hadi bodi gusa mufite oya ni nuza turaguha bashani bashani nyine ubwo ziri ubwoko bubiri oya turaguha bashani yayingize ngo ni ku by'inguzanyo inguzanyo ni igihe batanga bigera muri miliyoni esheshatu n'ayandi zigera muri miliyoni esheshatu ariko nyine ubwo bashyizeho ntara yo kunguka sha iyo ubwo nyine baba bayashyizeho suri yose suri yose wageze mu kazi njye nimungeraho ndahita mbajyana ku ruganda ntabwo uri kuntunza kuri parikingi yawe nshinzwe iby'inguzanyo ushinzwe iby'inguzanyo ushinzwe iby'inguzanyo okay nta kibazo ariko ndahita mbajyana ku ruganda nyine ntari ubwo ni ukuvuga denye n'igice ku muntu ugiye kwishyura kashi kwishyura kashi ndahita mbajyana ku ruganda nenye n'igice aritwaza nyine umuntu ugiye kwishyura kashi yitwaza enye n'igice enye n'igice nimwe yitwaza birava ubwo umacyemacye ubwo uhanze esheshatu umacyemacye biba ari esheshatu kuko ibanza gutanga magana angahe y'avanse magana arindwi y'avanse bikazahagarara esheshatu sawa reka nze muhamagare hari ukuntu se wanyandikiye wangira ngo nakwandikiye kuri watsapu ukanyereza nk'agafoto k'iriya ntunza iyo ngiyo yenye n'igice nyandikira ntari ibindi ahita nyaguha agafoto sawa ntari
Nimero bangu kamubwira neza harimo agakomisiyo ngo turaburamo nka vyere. Sawa, nimero yese yise. Yese namaze iminsi ndwaye reka nzigire mbabwire. Kuwa mbere nzigire mbasobanurire ibintu byose kamwe ku kandi ndetse ndi no muri parking yazo.